rwose ndabirambiwe ibimugabe y'umwiza shenge yo kabyara abagiye gusenga ngeze mu rusengero abagize ati Imana kuba njyenyine rwose ndabirambiwe ibimugabe y'umwiza shenge yo kabyara uzabyara abahungu ndetse n'abakobwa shenge ruzagira muzabyara abahungu ndetse n'abakobwa rwanyu shenge ruzagira umugisha yazindutse mu gitondo arakomeza aragenda Imana ibigize iti umva musore nkubwire hindukiza amaso nkwere kubaruta yazindutse mu gitondo arakomeza aragenda Imana ibigize iti umva musore nkubwire hindukiza amaso nkwere kubaruta uzabyara abahungu ndetse n'abakobwa urugo rwanyu shenge ruzagira umugisha muzabyara abahungu ndetse n'abakobwa urugo rwanyu shenge ruzagira umugisha Imana tukashimira ko abashyitsi bamaze kuhagera bakimara kugera hano barasabye kugira ngo iteka n'ingabo tubare n'abashyitsi tubare n'abasanga bari muri kuno bukwe Imana ubukwe kumugisha kuko wabaye ubukwe bw'ikanda nyir'imyanya oh haleluya amen Jesus n'imbere ukigaragaza niyo wese ajya kujya n'aka kanya muri kuno bukwe bigaragaza mwami Yesu Kristo urakoze tukamwiza mwisho utagiye na Yesu azazimenya n'ikaze z'abajemo amen Yamayira funganye kubunayo yaraguwe Mamukuwa tuguweke Dori wawe haragushaka Zinusanganirwe n'umuryango Z'abantu zirahezo Aje mu kuzintaje
uje kwagura ntaremo itungo ntizivuzwa iwanyu uje kwereka ababyeyi. Haleluya. Amen. Nakira abashyitsi babakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahereze umugisha. Abantu twese tuje cyane ariko dukwiye no kwishima. Haleluya. Ndagira ngo duhe Imana amashyi, ababyeyi bayihe impundu uko duteraniye muri uyu muryango wo kwa Inase, nta kibazo gihari, duteranijwe n'ubukwe. Rimwe, kabiri, gatatu. Icyubahiro ni ijambo. Ni icy'Imana. Imana yarinze imiryango ugana gutya, dukwiye gushima. Reka dusome ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice bya 2, umurongo wawo wa mbere bageza ku murongo wawo wa 3 wonyine, ubundi dusenga Imana dukomeze ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice bya 2, umurongo wa mbere kugeza ku wa 3. Hari amagambo avuga ngo ubukwe bw'Ikana. Ku munsi wa 3 hacyujijwe ubukwe i Kana y'i Galilaya, kandi na nyina wa Yesu yari ahari. Yesu bamutorana n'abigishwa be ngo atahe ubwo bukwe. Amen. Haleluya. Ntabwo ndi kuvuga ibintu byinshi, uko byagenda kose ubukwe ni Imana yabupanze, ni Imana yabuteguye. Ndakunda kuvuga ikintu nkavuga ngo iyo Imana itemeye ko ikintu kiba haza kibirokora, akazi kituma bitabaho. Ubu uyu munsi byabaye nuko Imana yabyemeye. Haleluya. Rero muri uyu mwanya twicaye hano, numva ijambo nyamukuru, yaba abasangwa yaba abakwe, nagira ngo buri muntu wese abwire Yesu ngo taha uno byonyine gusa. Mumutumire atahe uno. Kuko twumvisha ijambo ry'Imana ritubwira ngo umunsi wa 3 hacyujijwe ubukwe i Kana y'i Galilaya. Hanyuma abantu bari bacyujije ubukwe bibuka yuko Yesu nawe ari hafi aho ngaho muri uwo mudugudu, arimo kubwiriza ubutumwa bwiza ngo baramutumira, batumira n'abigishwa be. Haleluya. Yesu nawe arabakurikirana gute? Arabutaha. Avuga mwiza ubukwe n'umugeni, kandi ari umunsi mwiza basangwa n'abakwe. Mana uyu munsi turanezerewe, turagushimira ko uri kumwe natwe, natwe turagutumiye gusana ubukwe natwe, kuko watashe muri Kana y'i Galilaya, ikibazo cyavutse ukagikemura. N'ubu bukwe turagutumiye ngo utahe, ikibazo cyavukamo cyose ugikemure mu izina ryawe Yesu Kristo. Tubisabye twizeye ko bidukorera byose, ni kuko tubisabye. Amen. Imana ari wacu nyine uko twatangiye tubivuga uratarama. Baje rero gutarama rero y'abantu batarama, havugirwa amagambo menshi. Ni ukuvuga ngo rero muri uyu mwanya hari umuntu cyangwa umukuru uhagarariye umuryango wacu w'umusaza udufasha muri icyo gitaramo. Uwo rero uvuga amagambo akagenda aha abantu amagambo, uwo nguwo rero umwanya ariwe kubera Gasimari avuga muri iki gitaramo atwakire nawe. ikaze rero umuryango wa Karama ndetse n'ababyeyi n'abasore bahaye ikaze turakwakiriye rero.
n'abandi ikinyobwa cy'umubiri kizwi Imana muri byose mu izina rya Yesu. Urabona ko igitaramo murabona ko gifite ongera usibongera Ingo yawe nziza ariko ntabwo mwahereza Imana amashyi menshi. byiza ingaho ni mu mureba umwari warezwe neza yakundaga imiryango agafasha ababyeyi yisangiye uwo yakunze imyaka myinshi cyane yisangiye uwo yakunze imyaka myinshi cyane ingaho ni mu mureba umwari warezwe neza ingaho genda neza umwari warezwe neza inabarumuna wawe bazaza kugusura inabanyabasenge bazaza kugusura ingaho ni mu mureba umwari warezwe neza yakundaga imiryango agafasha ababyeyi yisangiye uwo yakunze imyaka myinshi cyane yisangiye uwo yakunze imyaka myinshi cyane wabwiraga mama wawe ngo ufite umusore ukunda wabwiraga papa wawe ngo ufite umukobwa ukunda wabwiraga mama wawe ngo ufite umusore ukunda wabwiraga papa wawe ngo ufite umukobwa ukunda afite imico myiza bamutumaga kuvoma akahagerera isaha bamutuma gutashya akahagerera isaha uyu mukobwa wacu mararungu erega nakarabo erega nakariza yego musore we umukobwa mwiza ingaho genda neza umwari warezwe neza
amata maze uyatereke neza kandi ubakire neza You're
nicyo gituma umuntu azasigasira nyina akabana n'umugore akaramata bombi bakaba umubiri umwe. Imana yabicyubahiro. Turabona ko rero uyu muhango wera Imana yawutangije hariya muri Edeni, irimo umuntu wa mbere ariko mbere yo gusigiza akaba wenyine. Turabona reka muri gufasha ukwiriye. Ubwo rero yaremye Eva iramushyira kuva ubwo iyo mutakora kuzereza ukoma guharashya baza umusingo wawe twateraniye hano ndakubaza wowe muri Franco Regisi kuwenda kujyana n'uyu iyo muhoza Joseline bakubere umugore mushyingiranwe ukazabana nawe mu rukundo ukurikije
itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, arwaye cyangwa ari muzima, umubyaye nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero. Nzakomeza kuba umwizerwa uteshutse ku nshingano zanjye. Sinzigera nifuza abandi bagore. Tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera. Imana izabifashe. Niyo muze muzanye nsezeranye n'imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo ko nemeye ko tujyana uyu muhire Transparency tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera. Imana izabifashe. Muhire Transparency nanditse impeta y'urukundo usezeranya ko tweguriye ibyanjye byose biguhaye bihamije mu izina rya Data wa twese Umwana n'Umwuka Tuzire nawe abimukorere nawe muri bye byose. Iyo muza Joseline wanditse impeta y'urukundo usezeranya ko weguriye ibyanjye byose bihamije mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Imana yacu ureba kirakutangira neza. Turagushimiye ku mirimo myiza wakoze kumwe na mushiki wacu. Mana yacu wabashyize mu rukundo kandi bateye intambwe zinyuranye kugira bagere kuri iki gikorwa. Tugushimiye kuri Imana isezerano igasohoza. Bamaze gusezerana imbere y'itorero n'indahiro itoroshye kandi ikomeye, ariko Mana uzababashishe. Tubasaba imigisha utagabanije uburyo bwose, uzabamugisha mu rugo rwabo, urugo rw'amahoro, urugo rw'umutekano, kandi uzabamugisha mu byaro, uzabamugisha mu butunzi bwabo, aberekeje amaboko bakora ibyiza, bongerera abandi Imana kugira ngo bamuke batere intambwe ishimishije, ndetse urugo rwabo rube urugo rugendwa rurimo imigisha y'amahoro. Mana yacu wabashyize mu rukundo kandi bateye intambwe zinyuranye kugira ngo bagere kuri iki gikorwa. Tugushimiye kuri Imana isezerano igasohoza. Bamaze gusezerana imbere y'itorero n'indahiro itoroshye kandi ikomeye, ariko Mana uzababashishe. Tubasaba imigisha utagabanije uburyo bwose, uzabamugisha mu rugo rwabo, urugo rw'amahoro, urugo rw'umutekano, kandi uzabamugisha mu byaro.
iyo nzagukunda ibihe bidashira n'umugisha kukugira amahoro ubuzima ndabufite ngufite Imana yatanze ijuru rito ryacu twembi inshuti n'imiryango badushimiye iyi ntambwe kuko iyo yasezeranye irasoza turayiragije yo mwiza we yuzwe urukundo rwawe nta yindi ndirimbo yaruta ko ndagukunda nta yandi magambo yavuga urwo ngukunda nta yindi misambo yavuga urwo nzagukunda iyo ndagukunda ibihe bidashira iyo nzagukunda ibihe bidashira ndagukunda ibihe bidashira iyo nzagukunda ibihe bidashira comme tu m'aimais je t'aimerai tellement et cet amour restera pour toujours. Je te promets l'amour éternel. Oh, oh, Rukundo, Rukundo, Rukundo.
bageze mu gitondo